Hello, nongeye kubasuhuza ni kuri Music House Karonko Gatambitse GH. Ndano kugira ngo tujye twigana guitar mu buryo bworoshye ndetse bwiza, reka bivuge gutyo. So nigakwiye hano hable nk'ibisanzwe, ndongeye kugaruka kugira ngo twongeye twigane ibindi bintu kuri channel yacu, twigana guitar kugira ngo tugire aho tuva ndetse naho tugera nk'uko nabibasezeranyije. Uyu munsi yo tugiye kongera kwigana uburyo bacuranga cyangwa se uburyo bakora cyangwa se bafata amanota y'ama 7th, ubwo ni 7th notes kuri kita. Nibyo ngiye kubigisha, ndaberekwa formula iri behind mu bimenye, ndetse nanabereke n'ama 7th ari easy to use kuma codes akunze gukoreshwa nko kuri so ndetse no kuri do, ibintu nk'ibyo ngibyo, ndetse no kuri ra mini re. Byose ndabibereka birari ibintu biri simple, ariko ndabereka formula kuko ari cyo kintu ngamije nyirizina kugira ngo nabo babashe kwihimba 7th note mu buryo bworoshye. So mukurikire cyane, biri very simple to learn cyangwa se kubyigiraho, nabo mubikurikire. Yeah, ndeka rero twigire hamwe gukora 7th note ubyo ushobora kuzubaka mu buryo bworoshye. Urugero rwa 7 nkari nk'iyi bono bwingi ari flat, ari 7 flat note, ariko ushobora ku iyi ni 7 yuzuye yanuze ya D note cyangwa se ukayita re. Hari nare na do na ifite 7, iyi ni 7 fiat, iyi ni 7 note ya cyangwa se ni D 7 na mini C7, ariko iri mboni 7 major, ariko ushobora kuzana kano gatoki ukagashyira hano bikaba 7th flat, ni C flat 7 cyangwa se ni 7th ari kuri flat, niko babyita. Njya numva mu cyongereza bavuga ni bemol, nimba ndi shua neza mu gifaransa amine. So mu cyongereza rero ni 7th flat cyangwa se C7 flat, ariko hari na gutya iyo bakayita C7 major cyangwa C7 bisanzwe C7, nkuko nayimberetse no kuri re, iyi ni re bisanzwe, ikaba re 7 major, iyi ngiyi ikaba ikaba re 7 ariko iri flat. So rero cyangwa se mu cyongereza akavuga ko ari D7 flat. Ngiye kubereka rero uburyo ki aya manota bayubakamo ku buryo bishobora kukorohera kubimenya kubikora, ndetse na so shafata gutya. Iyi ni ntuze ni G7 major, ariko yufashe hano iba G7 flat gutya, ndetse bishobora no kubikora no kuri ra, sibyo? Iyi ni ntuze ni ra majeur, reka mbivuge mu cyongereza kugira ngo byumvikane neza kurushaho. Iyi ni D, ni A major, wafataho gutya ikaba A 7 major, wafata gutya ikaba gutya ikaba igatiba A 7 flat. So be very simple, reka rero mbibereke structure nyirizina y'uburyo ki bashobora gukoramo aya manota yacu bikakorohera kubimenya. So rero uburyo bagiye kubaka ino 7th note, mbere na mbere ugomba kumenya ko inota mu busanzwe rigizwe na rimwe ka gatatu ndetse na gatanu. Narabibabwiye rero rigizwe like nima nkoze inota rya do, riba rifitemo do, rigiremo mi ndetse rigiremo na so, cyangwa se mu cyongereza nima nkoze inota rya C note, irabifite C, igiremo na I ndetse igiremo na G kugira ngo do yacu ibe yuzuye. Ari niyo mpamvu dufata gutya bisanzwe do. Nuko iri nota iri uyu murya wa mbere mu busanzwe usona ra, sibyo? Usona ra cyangwa se A, reka mbibigishe mu cyongereza kugira ngo murusheho kubimenya. Mu busanzwe uyu murya usoma A, usona A. Iyo mfashe hano uhita uhinduka A sharp, nafataha ugahita uhinduka B.
nafata ugahita uhinduka si sibyo rero uyu muryango mfashe hano mafashe si ari nayo nota ryacu duhita twimuka tujye ku murya wa uyu ngo uyukurikiye ari wo murya wa kane uyu murya mu busanzwe gutya ubusona ubwo hano bivuze ko nafashe imwe ariyo si kuko ngiye nota ngiye gukora noneho mu busanzwe hano ku murya wa kane no kubise gutya abari iki abari d not cyangwa se re ku bantu bakoresha igifaransa ni re ariko ni d mu cyongereza sibyo uyu murya rero iyo mfashe hano uhitinduka d sharp nafata hano ugahinduka iki ugahinduka e ari kimwe nka kuko uyu murya cyaje umuziki ari e cyangwa hasi so uyu murya rero uhitinduka e nafata anga ugahinduka f sibyo kuko tuziko fati fata gutyo rero iyo mfashe hano uhitinduka aha uhitinduka f sibyo rero nta mu busanzwe mfata kuko ni e kuko nabwiye ko ubwo nimba dufashe si ibigizwe na si kagirwa na i ndetse kagirwa na g ubwo rero ini i niyo mpamvu dufata aha tugafata na sibyo aha ndetse na hano dufashe si hano dufashe i muraza kwibona ko nta nota na rimwe ririmo ritari i ritari si ritari na g ini i ini amini ini si ini i none tugiye kureba uyu murya wa gatatu turutse hasi uyu murya wa gatatu musanzwe ni G niyo mpamvu ntago ufata uburi open nta kintu kiba cyufasha ufasha umurya wa gatanu no murya wa kane uyu rero uri open sibyo kubera ko niki ni G kandi abwiye ko inota rya C riba rifite strings imwe sona E indi sona G indi isona C ariyo root note ariryo nota nyine ryacu nyirizina ariryo bitarimwe I ikaba gatatu G ikaba gatanu nabibabwiye ini C ini E ini G noneho tugiye ku murya wa kabiri turutse hasi muziko tuwufata hano impamvu uyu murya wo hasi yo tukubise gutya aba ari B mu busanzwe ubusona B rero bifasheho gutya uhitinduka iki uhitinduka C sibyo kuko hagati ya B na C nta gice kibamo B C rero ni no uyu murya wo hasi ni E niyo mpamvu rero wishyiramo uri kubona ko imirya yose ni hagati ya G na E ndetse na C C E G C E mwabibonye niyo hasi usona E ariko it's better ko umurya wa mbere kubise wa bass ugomba kuba usona root note cyangwa se inota ryacu uri gucurangiramo niyo mpamvu wirengagiza ugakubitira uramutse ukubise kuko rero wabanza iri nota ryaba rihindutse icyo gihe ritari hinduka icyo bita yaba ari si ushobora kwita si adi okay ushobora kwita si adi urabyemeye kuko bifashe gutya ugakubita gutya ubuyise a minor adi iki adi si so aba ari ibyo ngibyo rero ugenda ukora aba ari ibintu byoroshye biba biri very simple to learn cyangwa se kubyiga so mwabibonye rero nandi kubereka uburyo amanota abakozemo iyi ni kuri do kuri re muri kubibona re nayo uyu murya wa mbere aba ari re mu busanzwe cyangwa se kambivuga muri cyacyongereza cyacu umurya wa mbere aba ari di uyu nguyu akaba ari 5 kandi 5 yare muzi ko ari iki ari ra sibyo kuko uyu murya mu busanzwe ni G amini ya uyu murya mu busanzwe ni G sharp ugahita ujya kuri A ariyo ra so rero uyu ni rimwe uyu ni gatanu cyangwa se A amini D ndetse na ki na A sibyo nukumva ko biracyarimo kwakundi reyo ibigizwe na D ukagirwa na A ndetse hakaba haba harimo niki haba harimo na F sharp sibyo F sharp niyo gatatu yantuze ya D yacu ubwo ni D mu busanzwe E F sharp minor ndetse nantuze na kane ariyo fa sibyo se ariyo so F sharp ariyo fa minor amini fa dieze minor ngo tujya kuri ntuze bisanzwe G so rero D yacu ibigizwe niki ibigizwe na D
ikabigizwe na G ndetse ikabigizwe ikabigizwe na A nka gatanu ndetse ikabigizwe na F sharp nka gatatu yayo. So nibwo byo akoramo amanota rimwe gatatu gatanu ugenda ubyiga ukabimenya ugakoresha imbonerahamwe narayiberetse kuri chords progression arimo ibintu byinshi nagiye mberekana uko ari giye umuntu azagahita yiga kino ibyambere atarabibonye so bikaba byamucanga ariko ni muri ubwo buryo ibintu biba byubakitsemo rero ngiye kubera ku buryo kishobora gukora seventh note tujye kuri do n'andi manota yandiye nayo nuko muko bigenda bikorwa reka tujye kuri do tujye gukora seventh major yantuze ya C ariyo do sibyo iyi ni C bisanzwe noneho icyo ndi bukore ni iki ndashaka hantu hari rimwe mite nsubira hinyuma ho igiki sibyo mite nsubira hinyuma igiki kuko ikiva kuri do witusubira hinyuma do si ra so fa mi ubwo ni do si no kuvuga ikintu giye kongeramo ni si sibyo kuko niyo 7 yaki ya do yo turi muri do si niyo abari 7 yayo yo turi muri turi muri ntuze turi muri re 7 yayo abari ihe abari do dièse re sibyo rero tugiye gushikongeramo do dièse nicyo kintu kiri bwiyongeremo bitume rya yantuze yacu yamanuta yacu yantuta yacu rinduka 7th major reka re tubikore birumvikana ntago twabikorera ku murya wo hejuru kuko tubikore ku murya wo hejuru kwa tugiye guhindura inota ryose kuko it's better ko umurya wo hejuru wa bass usona iki iyo root note iyo nota yacu turi gucurangira mu gore ugomba kuba do tujye ushaka kandi ari do ni hehe nahanga ahanga ni do nitwarekura harahita haba C cyangwa se B mu cyongereza sibyo rero iyi ni do nikwibona ninde kura gutya irakiba iki yakiba C 7th major nuko bayifata C 7th major kuko hano bafataga bigahita bihinduka do sibyo ndarekuye bita bihinduka C cyangwa se kambivuga mu cyongereza kugira ngo urusheho kubyumva hano nafataga akaba ari C ndaharekuye atahinduka iki hahinduka B sibyo rero ubwo ni B nongereyemo iyi bayita C 7th major mwabibonye fata uno murya n'uyu nguyu gusa uyu murya wa gatanu ndetse n'umurya wa kane sibyo ibindi byose kabiri open icyo bita C 7th noneho tujye gukora icyo bita C 7th flat C 7th flat ni ukuvuga ngo iyo tuvuye kuri wenda reka tuvuge ko yari C ya ari do ariyo rimwe nisubiraho inyuma iraba iki iraba 7th ariko flat nanone wongeyeho igice sibyo umanutseho igice no kuvuga ni iyi ngiyi usubiye inyuma y'igice usuko flat ubusubiye inyuma y'igice mu gihe ntuze sharp uba wongeyeho imbereho igice ibyo nota ryacu uburyo wongeyeho imbere igice tujye gufata rero 7th ariko iri flat no kuvuga usubiyeho inyuma igice kaje turimo tubikorera hano kuko twavuze ko tutabikorera ku muryango hejuru twaba turimo turica inota ryacu kuko umuryango ugomba gusona root note rero nidufata gutya tukarikura hano nta bundi buryo ngo twarikura bikomeze ko bise birangira turakomeza tuwafata ahubwo iyi ni rimwe kabiri ubwo ngiye gushaka gatandatu n'igice ariyo 7 flat sibyo ari nabyo bakunze kwita ushobora kubyita 7 flat ushobora kubyita reka tubivuge mu majwi sibyo kuko gatandatu ni iki gatandatu ni ra ubwo rero tugiye gushaka ra dièse ahantiri ra dièse no turi bwongereho ikinduka C 7th flat mu gihe twari turi gushyiramo B I mean C mu gifaransa ariyo mu cyongereza bita B bigahita bihinduka iki 7th major kuko B niyo 7th ya do niyo 7th note kuko ni rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi ariyo yi n'ubundi bisona kimwe nkanga uyu murya wa kabiri wakubise uburekura bisona kimwe sibyo rero niyo mpamvu yahindukaga iki 7th major ariko noneho 7th flat ariyo C 7th flat ndafata gutya nindekura gutya biraba 7 bisanzwe ariko ninza ahangaha birahita bihinduka iki kuko nahangaha n'ubundi mu busanzwe bisona kimwe nkaha uyu murya wa kabiri twawurekuye ungana nko gufata uyu wa gatatu kuri kazi ya kane rero nidufatira hano birahita biba flat ubwo bivuze ko turafata inota yacu bisanzwe twongeramo kano kantu kazi gafata
7 flat sibyo ubwo ni flat 7 flat 7th major igahita ihinduka kuki kuri 1 ariyo B ariyo C sorry ahanga mwabonye bitse dufata do bisanzwe ubwo niyo bita C7 flat simuri kubibona se biri very simple kubyiga ikindi reka tujye no kuri re nawe mbere kugusa gukora 7th note yacu re nayo ni bisanzwe nababwiye ko it's better ku murya wa mbere ukomeza kuba rya note tujye gushaka kandi hari rimwe kuko aha nubundi hasona re aha ni re ni kimwe nka katuvuga mu cyongereza twe gutandukira iyi ni D ni kimwe nka niyi nayo ni D ubwo ni subira hinyuma gato birata binduka iki 7 yayo ariyo nababwiye ko ari ra sibyo amini nababwiye ko ari ra dièse ari sorry nababwiye ko usubiye nyuma gato ya itinduka iki ariyo bita C sharp ni C sharp ariko ni D wati ni D flat ariko ko turi kubara bisanzwe iyi ni rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi rimwe sibyo muri kubibona karindwi rimwe ubwo ni mfata hano hahita mbifata bisanzwe gutya birata bihinduka G7th major ariko mu gihe kuko hano hari 7th ni subira inyuma birahita biba flat ya 7th kuko subira inyuma y'igice cya 7th ubwo ni flat ni 7th flat ni 7 flat mite mfata gutya ubwo ngiye ni 7 flat yaki ya D mu gihe gutya yari iki yari D7 major mu gihe gutya yari D major bisanzwe D major kano na kimura kangaka kakaza aha bikaba D7 major nafata hano na kimura kagarutse hano bino byo nkakomeza kwifata bisanzwe bikaba iki D7 flat nkabibona aho nawo ni kuri D sibyo ndetse ushobora no kubikora no kuri so bimose nabereka kuma manota yibanze anga dukoreshwa atari mu amabari sibyo ibyo amabari nabyo nzabibereka nyuma nabwo ushobora kubikoramo ukoramo inota runaka ya nyine mumaje kwibona uburyo bafata ano ma 7 yacu ubutaha nzabigisha izindi 7th notes zitandukanye ama 7 notes 7 of the notes nimba ariko nabivuga ariko ni ryo nota karindwi nono wongiyemo karindwi karimo karasona mukuntu nabiberetse so ubutareho nzaza mbigisha nubwo ushobora gukora no ma 7 notes ukayaba wakorera muri fa mbereke nubyo tubashobora kuyakorera mu mabare yaba bare zo muri style ya ra ndetse na bare zo muri style ya mi nabyo nzabibereka ndetse n'ubundi bwoko butandukanye nzabibereka uburyo kibakora amantuze ama 7th notes muye mutwaye ayo ngayo yo muri do naberetse mbereka re ujyo bayikoramo so nzabereka n'ibindi bitandukanye ujyo akora ama 7th notes ariko formula nibuka nizere ko mukiyibuka ni yayindi nta kintu na kimwe kizahindukaho ya nibyo ngibyo mubonye uburyo kibakora ama 7th notes ni ibintu biri very simple urabyitoza ukabimenya aba ari ibintu bisa nk'ibigoye ku muntu bibonye bwa mbere ariko iyo maje kubona science iri behind cyangwa se impamvu iri behind reka mbivuge gutyo mba muri science rero mpamvu mvuze science iri behind ariko ni principle iri behind bituma uhita ubimenya byoroshye ukabona ko ari ibintu biri very simple kubyigiraho so mukore subscribe mukore comments mwandika twandikirana ya kuri comments zacu na community nayo dushobora kwaganira ntacyo babitwaye ndetse mukore na share ama video yacu kugira ngo nabandi bakeneye kwiga babimenye so ni gakwa yawo Honorable kuri Music House akaronko gatambitse GH na kagaruka mukomeze kugira ibihe byiza.